Eka mba hikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Bitin TV hino umwanya tujye kugeza amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye ku itariki 30 mata mwaka 2022 kuri uyu wa gatandatu. Amakuru yacu araza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Turaza kubabwira ko Kimisagara umugabo usanzwe ari umumotari yafashe umwanzuro wo kwiyahura kubera guhora yandikirwa na polisi, naho mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Gatata impanuka ikomeye yahitanye umuntu umwe, aho imodoka yafuso yagonze umumotari y'umugenzi agahita yitaba Imana. Naho abakora mu isoko rya Mbugagari ni mu karere ka Rubavu barabakunga ubuyobozi bwafungiye isoko bahawe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Naho hanze y'u Rwanda, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi ryatangaje ko umwaka ushize abantu 377 bapfiriye mu nyanja Mediterranean Atlantic bagerageza kwambuka bagana i Burayi. Turaza kandi kubagiza hano amakuru arimo aravugwa mu mikino y'amakuru, kandi muyakurikira munyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu ni Bitin TV Rwanda Facebook ndetse no kuri YouTube. Yenitwa Karera Kayura, ndi kumwe na Irakoze Pacifique ku buhanga bw'ibyuma. Tubahe kaze muri amakuru yacu. Dutangira n'amakuru yacu. Abanyamuryango ba FPR inkotanyi ibahuriye mu nama nkuru y'umuryango yateranye kuri uyu wa gatandatu yiborwa na chairman wawe Paul Kagame kaba na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Iyi nama nkuru ikaba yabereye muri Kigali Arena iganirwaho ibyagezweho n'uyu muryango ndetse n'ibyukwiye gushyiramo imbaraga mu rugamba rwiyemeje rwo guteza imbere igihugu. Mu ijambo rye, Perezida Kagame kaba na chairman wa RPF inkotanyi akaba yihanganishije ababuze babo bitewe na COVID-19 ndetse yanashimiye uburyo abanyarwanda bitwaye mu guhangana n'iki cyorezo. Ariko ubwo nagira ngo duhere no kwibuka abo ngabo cyahitanye imiryango itari mike, bahari abatakaje ababo muri icyo cyorezo. Nagira ngo tubabwire ko twifatanije namwe, hanyuma dukomeze intambara yo kukirwanya ndetse no kwitegura kurwanya n'ibindi byo aribyo byose byaba bisanga nkacyo bishobora kuzaza n'ejo bundi. Ariko nagira ngo mbashimire kuko kuba twarakinyuzemo uko twakinyuzemo byagaragayemo imikorere mizima, abantu imyumvire, ibyo batari bazi babibwirwa baka byitabira bakabikurikiza. Harimo ingorane nyinshi abantu barazihanganiye, abadafite ibyo kurya bibatunga, leta gerageza uko ishoboye ariko ntiyashoboye byose, abantu bakiyongereraho akabo baka abandi bakagerageza kwifata neza no muri ibyo bigoranye ariko tukabinyuramo. Ibyo nagira ngo mbe bashimire rwose. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kandi akaba yanakomoje ku bantu bakomeje guhindura impunza cyangwa se uruhu rwabo kugira ngo bakunde base n'abazungu ubwo n'abakoresha za mukorogo. Usanga bafashe abantu baraho bafite byinshi bakeneye, uvuga uti noneho niwe ibyo bazana, ugasanga tons and tons z'ibintu bya hari chemicals zitwika abantu. Ufite n'ikibazo ntabwo nenze ko muri RPF twakigira abantu batwika imibiri yabo kugira ngo base nk'abazungu. Ibintu
kandi biri dangerous birani herese jambi soma berekana ko bitera abantu indwara zitanoroshye ugasanga nibyo barimo bara ukagira ngo wenda bazanye isabune cyangwa bazanye amata y'abana cyangwa bazanye bikoreye ibintu ariko ubwo nubwo ngo hano hari consumers ubu priority kaba kwitukuza ariko rero hari abagira ibyago bashaka kwitukuza bakaba umuhondo bakaba icyatsi kibisi bakaba ugasanga umuntu asigasa n'umukororombya kandi ubu arakoresha ibintu bibi ibyo se nabyo ni RPF ibyo nabyo ni imbaraga dukoresha muri ibyo amafaranga dukoresha muri ibyo yadufashije gukemura ibindi ndavuga n'abantu ku giti cyabo RPF ubundi ninatubwira no kuba ntimukiyange uko muri ugasanga hari abasigaye basa nk'imikororombya dukomeza n'amakuru yacu kuba Kabuga Felicien ufatwa nk'umuterankunga mukuru wa jenoside yari afite inyubako mu kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge ikaba yaranakoreshejwe nk'ububiko bw'intwaro zakoreshejwe mu kwica abatutsi nicyo gituma abarokokiye ahangaha bavuga kuko bararokotse hari nk'impano z'Imana yabagiriye reka ibindi kuri inkuru tubaze Kevin Christian Ibi byagarutsweho na Nsengu Muremye Jiribere umuyobozi wa Ibuka mu kagari ka Nyabugogo akaba yabigarutseho ubwo aka kagari kibukaga ku nshuro ya 28 abazi jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 bari abaturage ba Nyabugogo gusa akaba yatangaje ko kubera ubuyobozi bwiza babona abarukutse bafite icyizere cyo kubaho kandi neza akagari ka Nyabugogo n'umurenge wa Muhima muri rusange hari harimo bwicanyi bukomeye cyane bitewe n'uwo mugabo ukumuvuze uko kuba ukabuga hari yatangaga ibikoresho mu z'imihoro yatanze myinshi cyane kuba Kabuga yari hariya hari hari stoke y'imihoro interahamwe yazitije umurindi cyane zirushaho gutsemba abatutsi bo mu kagari ka Nyabugogo habaye jenoside ikomeye cyane ku buryo warokotse iyo jenoside uyu munsi ni impano y'Imana urugendo rw'abacitse ku icumu mu kagari ka Nyabugogo nyuma y'imyaka 28 jenoside yakorewe abatutsi imaze ibaye ubuzima buraho ubuzima buragenda bitewe ko dufite ubuyobozi bukomeza kutuba hafi ubuyobozi bw'umurenge wa Muhima n'ubuyobozi bw'akagari batuba hafi cyane yaba mu bikorwa byerekeranye naho bagomba kuba yaba mu bikorwa bya buri munsi byagiye bivuga ku mateka ya jenoside yabakorewe abagiye barokoka harimo ibikomere basigaranye harimo indwara zidakira basigaranye nazo ibyo byose rero navuga ko bitewe n'ubuyobozi bwiza butuba hafi bigenda bibonerwa ibisubizo umunsi ku wundi ku buryo mvuze ko ubuzima bw'abatuye mu kagari ka Nyabugogo barokotse jenoside bugenda burimo burasubirana busubira neza mu buzima uko bukwiye kugenda ntago naba ngiye kure y'ukuri umwari Riza n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyabugogo yatangaje ko nk'ubuyobozi bagerageza kuba hafi abacitse ku icumu babafasha gukira ibikomere basigiwe na jenoside byaba ibyo ku mubiri ndetse no ku mutima kubarokotse ibikomere biracyahari burya kuvura inyuma ku mubiri birihuta ariko kuvura ku mutima biragora kandi biba barakomeretse cyane kandi byumvikana mu by'ukuri kandi tugerageza kubaba hafi kenshi gashoboka mu bikorwa bitandukanye inama ubuvuzi ubwunganizi
kugira ngo nabo babashe kubohoka bumve ko icyizere cyo kubaho kigihari. Mu buhamya bwatanzwe bwibanze ahanini ku buryo abatutsi bari batuye muri aka kagari batorohewe na busa n'interahamwe zatorezwaga Nyabugogo ndetse zikaba zaranateraniraga aha kwa Kabuga, ufatwa nk'umuterankunga mukuru wa jenoside yakorewe abatutsi wanabishingiye radio ya RTRM kugira ngo ikangurire abahutu kwica abatutsi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima akaba yashimiye urubyiruko uburyo rukomeza kugaragara mu bikorwa byo kwibuka no kugira inyota yo kumenya amateka, avuga ko ari ibigaragaza ko ejo hazaza h'igihugu hazaba hari mu maboko meza nirukomeza uwo muco. Ibarushimwe bihoki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Uyu mubyeyi yavuga ibyishimo by'umuryango bituruka ku bufatanye no kurera neza. Umwana utambaye pampa nziza ntagira umutuzo, ariko wakoresheje pampa za Baby Steps agubwa neza, akanyamuneza kakamutaha. Umuryango mwiza nuwahisemo kwambika abana bawo pampa za Baby Steps kuko ari nziza, zihariye kandi zibaho umutuzo. Namwe rero muhitemo neza, muhitiramo abana banyu pampa za Baby Steps. Pampa za Baby Steps ziraboneka hirya no hino mu gihugu. Ibindi bisobanuro mwabariza kuri adresse mubona kure kazanyo. Baby Steps, Baby's Memory. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye, zaba zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Turifuza yuko ba utuje ahantu hose waburi, yaba ari mu rugo, yaba ari muri office, yaba ari muri restaurant, yaba ari muri salon de coiffure cyangwa sahandi hantu hose rusange ushobora gusura. Umuti w'isuku wa Ace ni igisubizo ku mutuzo wawe ahantu hose ushobora kuba wajya. Tugufitiye Ace disinfectant, iyi ngiyi rero ikabizwi antibacterial, bivuze yuko ikize cyane mu kwica za bacteri. Yica kandi ku kigero cya 99.9%, udukoko tubi twose dushobora kugutera indwara. Ahantu hose igeze yaho ubudahangarwa ku isuku. Yifitemo kandi hydrogen peroxide ikayifasha mu kwica ubwoko bwose bwa za microbe mbi n'undi bwoko bwose bw'udukoko twose dushobora gutera umwanda. Tugufitiye kandi Ace Multipurpose Cleaner, iyi ngiyi ikabisukura ikica mikorobe ahantu hose zishobora kuba ziri cyangwa se ariho hose ushobora guhurira nazo. Hari kandi Ace Bathroom Cleaner, iyi ngiyi ikabikoreshwa cyane cyane mu bwogero, yavana umwanda wose cyane cyane uterwa n'amazi n'isabune kandi ikica udukoko tubi twose wasanga mu bwogero bwawe. Hari kandi Ace Toilet Cleaner, iyi ngiyi ikaba yifashishwa cyane cyane mu bwiherero, izifite impumuro zitandukanye, ikaba kandi nayo yica ku kigero cya 99.9% byaza mikorobe zose mbi ushobora gusanga mu bwiherero bwawe. Hamwe na Ace urugo rwawe ruzongera rube rushya. Sheri, unari na tarisa wose? Isa neza ariko ivanye miyo kaka. Sheri, cyangwa nambara aka gashati? Nta kibazo nako ni keza. Oh ya, ibyiza ni ukwambara ino jezi. Ariko se bite, kwabuze amahoro, usyo kwambara? Umva ahubwo nawe, shaka imyenda ya fresh. Ntazansebya imbere yo Aubameyang na Ronaldo. Ariko rero inzozi zawe zigeze kure pe. Inzozi zabaye impamo na Gorilla Games. Kina na Gorilla Games ubona amahirwe yo kuba umwe muri batatu bazatsindira igihembo cyo kujya mu Bwongereza kureba match ya Arsenal na Man U live mu kwezi kwa kane 2022 mu Bwongereza muri Emirates Stadium. Sheri, dutayari twagiye. Nanyi natsindiye itike ya Gorilla Games. Icyo ubura gusa ni iki? Ni pasiporo. Pasiporo? Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa.
Tujakomeza n'amakuru twabateguriye witwa Mukamuhizi Marcelin utuye mu kagari ka Kanyangisi hari mu murenge wa Rugara mu karere ka Gatsibo atabaza nyuma y'uhungu ushyizwe mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe nyamara atagikwiriye mu gihe abaturanyi be nabo bahamye yuko uyu hakakwiye kuba yashyirwa mu kindi cyiciro ubuyobozi bukaba musabye ko yazajya kubureba kugira ngo burebe niba bwamushyira mu cyiciro akwiriye kuba abarizwamo Umuyange Jean Baptiste arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Uyu mubyeyi avuga ko ahangayikishijwe no kuba yarashyizwe mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe nyamara atagikwiye, dore ko avuga ko n'imibereho ye ya buri munsi nawe imugora, ndetse no kubona aho ashyira umuryango we avuga ko ari umugiraneza wamutije icumbi. Njye nitwa Mukamuzima Marcelina, mfite abana batandatu. Uri kumva nkaba ndi umuntu w'umukene utagira hepfo haraguru, nkaba ncumbitse, nkaba ngenda aho ngeze hose ngacumbika. Uri kumva nkaba ndi mbese nka bakaba baranshyize mu cya gatatu ntagikwiriye. Abayobozi barabizi, bazi ko ni mu cya gatatu kandi bakambaza mituweli. Njyewe nkavuga ko ntaho nayavana. Uwo muyobozi wanshyizeho twari Rwamagana, nagiyeyo ngiye kumubaza kugira ngo nshyire mu cya mbere, nje arambwira ngo nanjye ndi mu cya gatatu ahubwo nkwiriye mu cya kane kubera ko uri umucumbitsi. Bamwe mu baturanyi b'uyu muturage bavuga ko imibereho ye itamwemerera kuba yabarizwa mu cyiciro cya gatatu. Ntacyo yaba akwiye kuba arimo. Umuntu urya ari uko avuye guca inshuro ari mu cyiciro cya gatatu gute? Ntafite isambu, iyi nzu niyo namutije ngo abarimo. None si ubwo ari mu cyiciro gito cya gatatu kuva mubona, urumva? Hakuna ahagaze yari uko avuye hanze niba yibuze araryama. Reka rwose ibyo ntabwo bishoboka, kuko imibereho yirakaze kugaburira abana nibwo biba byoroshye, ajya guca inshuro ari mu cyiciro cya gatatu, ntabwo byagakwiye rwose. Ari mu karengane pe, akaba ari nko mu cya mbere byibura rwose. Nahaba baramucumbikiye kuko n'abana bamwe bavuye mu mashuri kubera ubushobozi buke. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kanyangesi avuga ko ari mushya muri aka kagari, gusa agasaba uyu muturage kuba yamwegera akamubwira imiterere y'ikibazo cye, ndetse amwizeza ko agiye kugikurikirana mu maguru mashya. Ayo makuru nshobora kuba ntayazi kubw'uko wenda ndi umuyobozi w'akagari, ariko gusa naho maze nk'ukwezi kumwe muri kano kagari ntabwo ndamenya abaturage bose. Igisubizo yaba yarahawendaga barajyana n'abandi wenda mu buryo bw'ibisobanuro icyo baba bafite, ariko babaye banabifite bakabyirengagiza. Njyewe mwamubwira akandeba nk'igitsinzi w'akagari nkamufasha, kuko biri mu byo nshinzwe gukemura ibibazo by'abaturage mu buryo buhoraho. Niba ufite nimero y'umubwira ngo mu gitondo cya mura dufite ku biro by'akagari, hanyuma amenye ikibazo cye kandi ngishakire ibisubizo mu buryo bw'ishoboka. Ubusanzwe gahunda yo gushyira abaturage mu byiciro usanga abaturage aribo bagira uruhare runini mu gutora bagenzi babo, dore ko aribo baba bazi ubuzima babayemo umunsi ku wundi. Gusa uyu muturage we avuga ko atari ko byamugendekeye, dore ko yisanze mu cyiciro cya gatatu, ibingibi bikaba bituma hari ibyo atabasha guhabwa, nyamara yarakwiye kubihabwa nk'umwe mu baturage batishoboye. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu murenge wa Rugarama, aha ni mu karere ka Gatsibo. Umuyange tugaruke hano mu mujyi wa Kigali ni mu karere ka Nyarugenge murenge wa Kimisagara, aho umugabo usanzwe ari umumotari yafashe umwanzuro wo kwiyambura ubuzima akoresheje ibinini byica imbeba, bitewe n'uko ngo ahora yandikirwa na polisi. Bagenzi be rero bamutabaye atarashira mu umwuka ahita ajyanwa kwa muganga. Ndahiro Valens Papi arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Ibi byabaye ahagana saa tatu n'igice bikira saa yine mu mujyi wa Kigali, ubwo uyu mumotari Nzayisenga Emmanuel usanzwe akora akazi ko gutwara abagenzi mu mujyi wa Kigali kuri moto, yafashe umwanzuro wo kunywa ibinini by'imbeba ngo yiyambure ubuzima, ngo intandaro z'ibi zikaba zaziturutse ku kuba abapolisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda abazwi nka traffic police bari bamuhagaritse, bagasanga ngo mubaziye aribwo igitangira gukoreshwa, bakavuga ko ngo yicanye ari uko bagezeho. Ibyatumye bamuhanisha amande y'ibihumbi icumi, ntiyabasha kubyakira afata umwanzuro wo kunywa ibinini by'imbeba. We ikibazo yagize nibwo yari akiva mu rugo, noneho urabona arahepfo kuri dodani, ubwo ngo aragishyiraho umugenzi wa mbere akimushyiraho, urabona mashini nk'umuntu ahita ayishyiraho, noneho umupolisi ngo ahita amwandikira ngo acometse mashini ngaruka mubonye.
Ibi byatumye tunyarukiraho ibi byabereye tukimara kubimenya. Bamwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto twahasanze, mu ijwi ryabo nabo bavuga ko ngo polisi wajujubya ngo nutari wiyahura aziyahura. Amusanze hano nanjye nari mpacenge nsanga ni gutyo yanyweye ibinini by'imbeba. Hari hari imbeba ku gashashe yarafite gute. Ahubwo ngo yawe unyweye. Yabigena na gaso? Ya yaravuye kubigura Nyabugogo. Azamuka ageza anahita yikubita hasi abifite. Numvise ko kubera amande bamwandikiye yahisemo kwiyahura. Icya mbere cyo moto niba itunze umuntu. Hari igihe rero abona nta ndi mahitamo agahitamo kwiyahura. Kuko niba umuntu afite moto itunze umuryango kandi umuntu aza buri munsi aje guhaha moto bakayifata bakayijyana, ubwo se wajya imbere y'abana babwira ngo moto bayijyana. Ni ikibazo kubona umumotari ashobora kugura moto ikarinda isaza atayikuyeho indi n'ipantaro kuyigura nabyo aba ari ikibazo. N'abandi baziyahura ntabwo ari wenyine gusa, n'abandi benshi bazaba biyahura. Twahise tunyarukira ku bitaro bya Kurwa Numu ahazwi nko kwa Masera muri uyu murenge wa Kimisagara, aho uyu mumotari yari arwariye. Dusanga abaganga bari kumwitaho, tuvugana na Havugimana Innocent umuganga ukora ku bitaro bya Kurwa Numu wari uri kumwitaho. Nawe ashimangira ko abamuzanye bavugaga ko yanyweye ibinini by'imbeba ngo ariko kuri ubu atangiye kugenda atora kuka. Twamwakiriye ameze nabi kuko ntabwo yavugaga, ariko mu rwego rwo gukomeza kumwitaho abantu bamuzanye batubwiraga ko yanyoye ibinini by'imbeba, ariko ntabwo twabyemeza kubera ko twe icyo twakoze cya mbere ni ukumuha ubuvuzi bw'ibanze kandi turabona biza kumera neza. Muteteri umugore wa Nzayisenga Emmanuel babyaranye abana babiri mu kiniga n'agahinda kenshi amarira azenga mu maso, yabanje kutwereka ubutumwa bugufi yari yabanje kwandikirwa n'umugabo we, aho buno butumwa BTN ifitiye kopi bwagiraga buti: Sheri, urabizi ko nta kibazo na kimwe twari dufitanye, ariko kubw'agahinda mfite ndarambiwe kuba nkora ariko nkanabura ayo kwishyura inzu kubera polisi. Sha, ubuzima bwo ku isi burananiye pe, ihangane uze ku kidirishya ufate moto. Ikinteye kwiyahura ni agahinda gakabije mfite kuko sinshoboye kubaho nkorera polisi, n'abana banjye ntabahagije. Uribuka konterivasiyo y'ibihumbi 70 nzira koza moto, ngaho n'ibindi byose uzi. Ihangane, bye. Muteteri yihanganya tubwira intimba iri ku mutima we nuko yakiriye iyi message ikimara kuza muri telefone ngendanwa. Motirara aho bamwandikiye ari nasanze arembye cyane, bamuha amata iminwa akayifatanya amata yanze kugenda. Ninginga abantu baramunterura muzana hano bamukorera ubutabazi aribwo tubona ari kugenda azanzamuka. Abapolisi bari bakiri aho se? Ntabwo bari bahari, bo bahise baguma mu kazi kabo. Ihangane wirira. Umurenge kingana iki w'ubana? Umurenge imyaka 9. Ubwo twakubukaga kuri ibi bitaro bya Kurwa Numu hari hakirimo gushakishwa ibyangombwa bya Manuel kugira ngo abe yabasha gukorerwa transferi, nk'uko uyu muganga nawe ubwe yabitangazaga ko uyu murwayi bagomba kumwohereza ku bitaro by'akarere ka Nyarugenge agakomeza kwitabwaho kugira ngo abone ko yagaruka mu buzima. Ariko mu rwego rwo gukomeza kumwitaho bamuhamagariye ambulance y'ibitaro bya Nyarugenge iribuze kumutwara. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Malaika pamper siri kuri standard y'ibura ikoze mu ipamba 100% ku buryo ifata amazi umwana akaba yayirana ijoro ryose adahinduriwe. Malaika irorohere cyane, si zimwe zikanyaraye zikobora amayasha y'abana. Igiciro cyo kijyanye n'ubwiza bwazo. Nimugure pamper se Malaika, muzitwarane na rangete zazo umunezero utaye mu muryango. Waburangura, wabugura kuri detaye, Malaika urayisanga muri Chic.
winjiriye mu marembo arebana na gare komeza iburyo bwawe ni mu muryango C054 urahasanga kandi n'imyambaro y'abana iteye amabengeza ibi byose kandi wanabigurira muri downtown hateganye na Lagarete mu muryango J46 telefone yo ni 078-846-14 Alarms Show Ngaha waba sirimu ba shopping ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye kutunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye tambuko wakure table manje hutubati ameza byose biteye amabengeza ese nawe ngwino udusuri cyonzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahane ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura nituzuyaza gutanga garantie twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu uguze kandi turamutwaza yewe tukamufasha no kuinstall ibyo bikoresho Arms Shop ni kumuhima Yamaha wirikiza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire Mutumenyereye nka Come Again ariko ku rugerero rwa Gisimenti twahambariye petirisha rya Come Again Plus Muri Come Again nshya twabazaniye ba mucumo ba mbere bose bo mu gihugu bakokereza neza ifi ya rugo munsi zingaro inkoko utibagiwe n'umwiri ko wacu wa kabenzi gahiye neza apana ka kandi gakura muzitsa kubakunda igisope namwe ntago twabibagiwe kuko kuva kwa kane kugeza ku cyumweru tuva tubafitiye bandi curanga neza ikagusubiza muri bya bihe arebera ruhago ku maikra manini umeze nk'uwibereye ku kibuga abifuza kutugana mwadusanga ku Gisimenti ku muhanda w'amabuye muri metero 100 umanukiye ku ikorosi rirebana na Airtel wanadusanga kandi ku ishami ryacu riherereye Remera mu Giporoso ku muhanda neza kuri metero 150 uvuye kuri Feruje zigana kuri Zigama cyangwa ukadusanga ku ishami ryacu riherereye Kicukiro ku muhanda ujya Kagarama Ya promosiyo ya Pasika na Star Times dusangira miliyoni 200 isigaje iminsi barirwa ku ntoki ihutire kugura boroma y'ukwezi cyangwa icyumweru urebe yisumbuyeho ujye mu wanyamahirwe bashobora gusangira miliyoni 200 zirimo amafaranga y'ishuri ibikapu by'abanyeshuri ifatabuguzi bya Star Times n'ibindi ku bafatabuguzi bashya gura dekoderi nshya uhabwe ifatabuguzi ry'ukwezi ureba ku buntu ujye mu wanyamahirwe basangira kuri miliyoni 200 uryoherwa na shampiyona yo mu Rwanda Peace Cup CAF Champions League na CAF Confederation Cup ndetse n'imikino itandukanye y'Iburayi Bundesliga na La Liga Shene z'abana ibiganiro bigezweho kandi bikunzwe imiziki n'amasera agezweho kuri za novelas Muzacikwe kuko iyi promosiyo irangira tariki 13 Mata 2022 komeza namakuru twabateguriye twerekize mu majyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda aho abaturage bo mu murenge wa Gacaca mu karere ka Musanze bava ku ngamavumo begerirwa turukaga mu isoko ya Nyabinyoni ngo amaze imyaka isaga ine hatagira amazi ku buryo ngo kubona amazi meza muri aka gace ngo ari ikibazo cy'ingora abahizi Gaston Irembere yarakomeza Aba baturage baravuga ko bari bagize amahirwe yo kwegerezwa amavomo hafi yabo none ngo imyaka isaga ine irashize nta mazi agera muri ayo mavomo ku buryo ngo kubona amazi meza kuri ubu ari ikibazo cy'ingora abahizi kuri bo Aba baturage baravuga ko bagerageje kubaza babishinzwe maze babwira ko imashini zazamuraga amazi mu isoko ahitwa Nyabinyoni zagize ikibazo hanyuma bituma amazi atongera kugera mu mavomo yose yarashamikiye kuri iyo soko kugeza ubu rero ngo aba baturage bategereje ko izo mashini zakongera gukorwa baraheba none ngo kugeza ubu kubona amazi meza kuri bo ni ikibazo cy'ingora abahizi bahanganye nacyo iri kumara imyaka enye imyaka enye nta mazi dufite imbogamizi y'amazi hano mu uyu mudugudu ngiye ntuye mu ndavuga hantuye kugira none utume nk'umwana ajye kukuvomera ijerekani n'amafaranga 200 mugiye hano ijya amazi yabagahari ijerekani twayiguraga amafaranga 20 iyo ni imbogamizi tugenda duhura nayo kandi amazi ino hepfo usanga ntabwo twava kari amazi meza yuje ubuziranenge harayira ku isoko bari baduhaye ya Nyabinyoni ubwo rero byageze barava ngo byarapfuye niba byarapfuye twe ntabwo tubizi amazi ya muri Nyabinyoni none Nyabinyoni yarapfuye dutuye harakuma ngo umugezi gurahara ariko Nyabinyoni yarapfuye ntayiguzaga uraho umugezi wa Nyabinyoni waradusayidiraga kubona ko hano hari imigezi yarahagaze kera hafi imyaka 5 tutabona amazi Nyabinyoni yaje kera igeze aho batubwira ngo hari imashini zapfuye kuzisimbuza turategereza turaheba twavomye igihe gito ageze aho batubwira ngo imashini ntayo turategereza turaheba
kuba amavomo bari baregerejwe amazi icyo gihe cyose atagera mu amazi. Aba baturage baravuga ko bahanganye n'ingaruka zikomeye cyane cyane zijyanye n'isuku n'isukura, aho basaba babishinzwe gukemura iki kibazo kugira ngo bongere babone amazi meza mu mavomo bari begerejwe. Ukuvomye pe mu mubande tukadaha muntu uza mu byobo ubundi umugezi twahora ture nk'abantu nk'igihumbi, wahagiye mu gitondo nka saa moya ukahava nibura nka saa sita, byabaye masaha yose turibaza ukuntu bizagenda, ukuntu tuzabona amazi bikatuyobera. Ubundi tugira ngo n'ubundi mwongere mugarure ayo mazi, wadukorera ubuvugizi ayo mazi akongera akaboneka kuko yari adufitiye akamaro kanini cyane. Mu rwego rwo gukemura iki kibazo, ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko bwatangiye gahunda yo kugenzura no kuvugurura imiyoboro yose y'amazi ifite ibibazo, ku buryo ngo niyo soko ya Nyabinyoni yagezaga amazi ku baturage bo mu murenge wa Gacaca nayo igiye gukorwa nyuma y'aho imashini zifashishwaga mu kuzamura amazi zigize ibibazo. Kuri ubu rero ngo hakaba haratanzwe isoko kuri rwiyemezamirimo urimo kubaka ikigo nderabuzima cya Gacaca kari nawe uzasimbuza imashini zifashishwaga mu kuzamura amazi ku isoko ya Nyabinyoni, amavomo menshi yo muri aka gace yari ashamikiyeho. Uyu ni Bwana muri Janvier, umuyobozi w'akarere ka Musanze, tuvugana nawe ku murongo wa telefoni. Ubu ngubu turi muri gahunda yo kureba amavomo yose adakora kugira ngo tugende tunayasana. Iki gikorwa tukirimo kandi hari amwe amaze gusanwa, hakaba hari n'andi rero dusaba kubanza gukemura ikibazo ku masoko hasi. Urumva hari amwe amavomo adakora bitewe wenda n'umuyoboro, n'ikibazo cyabaye ku muyoboro cyangwa ku mavomero, ariko aho amazi aturuka nta kibazo kiriyo. Ibyo turi kubyibikoraho muri iyi minsi, ariko no kureba nk'aho ngaho gatatu tuzi isoko ya Nyabinyoni, iyo pompe zagize ikibazo zirapfa, ariko mu isoko ryatanzwe ry'uri kubaka centre de sante ya Gacaca, naho iyo lo irimo yuko agomba no kugura za pompe zisimbura izo zapfuye kugira ngo uwo muyoboro wongere ukorwe. Turumva rero biri mu nzira nziza, kuko ubwo niba uwo muyoboro ushamikiye ku iyo soko ya Nyabinyoni, icyo kiri gucyomeka kiri muri iriya soko ry'iriya centre de sante yabihawemo. Izo centre de sante igeze kuri 80%. Turumva rero nabyo uwo muyoboro ugomba gukemukira aho ngaho. Mu duce twose aya mazi yageragamo usanga amavomo yose yarakamye nta gitonyanga cy'amazi cyaheruka, ndetse amwe muri ayo mavomo akaba yaratangiye kurengerwa n'ibigunda no kwangirika, ku buryo bizasaba ko yongera gusanwa bundi bushya mu gihe ayo mazi azaba yongeye kugaruka. Gasto Nirembere, BTN TV. Mu murenge wa Kinyinya, mu gihe hakomeje kugaragara umubare munini w'abana bata amashuri, ababyeyi bakavuga ko ngo bituruka ku bukene bafite kuri ubu ngubu binyuze rero mu bikino, ababyeyi bakaba bakanguriwe gusubiza abana babo mu mashuri ndetse no kwita ku buzima bwabo bwa buri munsi. Hemingamo nziza. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya, aho hakomeje kugenda hagaragara abana bakomeje kugenda bata amashuri, abandi b'abahungu ugasanga batarigiye bakatwa ibizi nko gusiramurwa. Kuri uyu munsi hakaba hatangiye ubukangurambaga bunyuze mu mikino, bamwe mu babyeyi ndetse n'abana bakaba bagiye bibutswa yuko bakagombye kuba basubira mu mashuri, abandi bakibutswa ko bakagombye kuba bakatwa. Ibi bikaba byagiye bigaruka mu butumwa bwagiye butangirwa muri iki gikorwa. Bamwe mu babyeyi gusa bakagaragaza ko icyatumye abana babo bava mu mashuri ari uko ari ubukene nk'uko bagiye babidutangariza. Abenshi ntibajya mu ishuri, ni ukuri umeze nk'udafite umujyana mu ishuri ajya mwe munani. Biranshimishije pe, njye ndishimye kandi ndanezerewe. Uko bitaza ntabwo mba namanutse ngo ndaza mu gishanga ndagukura mu iki? Naje muri gahunda yo kwipimisha no gusiramuza umwana, kubera ko hari igihe wenda ibiciro yabihenze kujya kumusiramuza, ariko iyo haje nk'iyi poromosiyo bihita bigufasha uburyo wahita ubona uburyo umusiramuza uburyo bworoshye. Ikindi cyakagombye gukora kubyegereza nk'aha ngaha gutya tugahuza n'iyi mikino n'ubundi, biba ngombwa yuko urubyiruko rwose ari abakecuru ari abasaza babibonamo, ugasanga nibyo byiza kujya kuko abantu bose babyibonamo. Wenda urubyiruko rutiga hari igihe biba mu bukene, ugasanga wenda umubyeyi yabuze ubushobozi bujyana umwana ku ishuri, ariko icyo twasaba wenda nka Leta y'Ubumwe yafasha abatishoboye ku buryo bakwibonamo mu bintu byo kwiga abana babo bakiga. Amwe n'abana barahari batega kandi ababyeyi babo bagerageza kubajyana mu ishuri bakagera inyuma bakananirana. Iyo bananiranye rero mu ishuri
barangiza bakirwa nyine bagenda bakaba imbobo. Wari uhagarariye umuyobozi w'umurenge wa Kinyinya avuga yuko iki gikorwa ari igikorwa cyiza, agira ati: "Murakoze. Amazina yanjye nitwa Cyubahiro Jacques, ngaba nkora ku murenge wa Kinyinya, abashinzwe ubuzima n'isukura mu murenge wa Kinyinya. Ni igikorwa cyiza mu by'ukuri, ni igikorwa kiba kibaye kandi gikenewe, kuko haba hari abana benshi, abari urubyiruko rwifuzaga gusiramurwa ariko bakabura ubundi buryo babikora, ariko uyu munsi wa none baje aho ngaho badusanze. Icyo nacyo ni igikorwa cyiza muri rusange, kiri buze kutugira akamaro muri population dufite, mu rwego rwo kugira ngo abana bacu basiramurwe rusange." Umuyobozi uhagarariye fondasiyo Mulisa ariyo yateguye ubu bukangurambaga ariyo Mulisa Jimmy, avuga ko kuri ubu bagiye kuba batangira gusubiza abana mu mashuri ndetse no gutuma aba bana bagira ubuzima bwiza binyuze mu mikino. "Ikintu cya mbere umuntu yishimira nyine ni uko football ni ikintu cyiza, football ihuza abantu, football ituma aba bana bashaka gukina umupira, football ihuza community, societe, bona ko ababyeyi babo inshuti baje kubashyigikira, ariko mu kubikora nabo ni ukuba support, barebe ukuntu abo bana bagira ubuzima bwiza cyangwa ejo hazaza habo habe hameze neza. Twebwe nk'abantu football ari ikintu yamariye, ibwiye umwana yuko nawe football ishobora kumugeza ahantu heza, kandi ubu ngubu football umukinnyi w'umupira agomba kuba ari umuntu wiga, nk'umuntu uri muri sosiyete ufite gahunda nziza, ufite programme nziza, utekereza yuko football ishobora kumukuranga ikamugeza ahantu heza. So ubonye mu bikorwa byacu hari babana dufasha, haje abana barimo kunyegera bamenyereye ko hari gahunda afite yo gufasha abana no ku muhanda, mu kunyegera kandi numva yuko ngomba kubafasha, nimo kubandika bafasha ndebe ukuntu basubira mu mashuri, abakonekta wenda n'amashuri arangashobora kuba ubufasha bwo gusubira mu mashuri. Remi Ngabo Nziza, BTN TV ho mu murenge wa Kinyinya. Tangaza nyuma yuko Action Driving and Language School iba indashyikirwa mu gutanga ubumenyi ku isi hose. Ubu rero twabashyize igorora kwabazana ishami rya Cremera ahateganye na Feruje zo mu Giporoso, mu nyubako nshya ya Sar Motor. Rino wigira indimi nk'uwavukiyeyo maze ubone permis na provisoire mu gihe gito. Si ibyo gusa kandi, Action Driving and Language School tubafasha kubona certificate nka TOEFL, IELTS, TEF na TEF ndetse n'izindi zose wakwifuza. Action Driving and Language School, our priority is you. Gana action nawe ntucikwe. Gana action. Mubyeyi, urashaka ko umwana wawe yiga neza akabona amahirwe yo gukomereza amasomo ku rwego mpuzamahanga? Yego, nkurangiye Kigali Excellent Tourism and Hospitality Academy KETHA, kwigisha abanyeshuri amahoteli n'ubukerarugendo mu byiciro bitandukanye, abajya mu mwaka wa kane, uwa gatanu, uwa gatandatu muri tourism na culinary arts. Kwakira kandi abiga ubutetsi mu gihe gito, short course in culinary arts. Dushyira imbaraga muri pratique bari ku ishuri ndetse tunabashakira stage ku mahoteli ndetse n'ibigo by'ubukerarugendo fitanye amasezerano. Ku bufatanye kandi na kaminuza yo mu birwa bya Maurice ndetse na Dental College yo mu Buholandi, kohereza abanyeshuri bacu gukomereza amasomo mu birwa bya Maurice ndetse no mu Buholandi. Iri shuri riherereye Kimironko mu karere ka Gasabo, inyuma ya Beka, munsi y'urusengero rwa Four Square. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisiga uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Mama, uzikana na nzabu wambe. None se ko munabandi byabananiye, wowe nkaba mbona ubikoze
Ibanga ni irihe? Ibanga ni ji ya sana mu gakombe. Ku mafaranga 200 gusa ubu urabona ji ya sana yo mu gakombe. Injira muri butiki kwegereye wake ji ya sana yo mu gakombe hari ya pome, iyicunga ndetse ni umwembe maze uburyohe butaye mu muryango wawe. Abifuza kurangura mwahamagara nimero mubona kuri ekara yanyu. Ji ya sana yo mu gakombe iraryoshye bya sana. No yes phone imena mukubagezeho telefone za rurangiza twabaza n'izihiga muri byose Phantom X kabuhariwe mu gukesha amafoto kubwa kamera ya megapixel 63 ndege ububiko bw'amajiga 256 umuvuduko wa rame y'amajiga 8 na android ya 17 n'izindi nyinshi nka come on 17 pro spark 7 ku giciro cyo hasi cyane twashyiramo antivirus n'andi ma application yose hifashishijwe imashini yabugenewe ukanahabwa n'izindi mpano zishimishije. Tubafitiye promosiyo ihebuje aho ugura telefone ugahabwa indi ya kabiri. Dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza, hari icyapa kinini cya telefone cyanditsemo Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa Airtel Center. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788213325. Muri Yes Phone umukiriya ni umwami. Kuri twabateguriye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gatsata, impanuka ikomika abayahitanye umuntu umwe aho imodoka yafuse yagonze umotari w'umugenzi yaratwaye ahita yitaba Imana, naho umotari arakomeka bikomeye. Uyu nguyu wagonze ukaba yahise ava mu modoka hariruka, abaturage bagatangaza yuko hakenewe utugabanya muvuduko muri uyu muhanda bitewe n'impanuka zikomeje kuhabera. Ibindi reka tubaze Ndahiro Valence papi. Ni impanuka yabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu mu muhanda Karuruma Gatsata, aho iyi mpanuka bavuga kandi yatewe n'umuvuduko w'iyi modoka ya fuso. Bamwe mu baturage babonye iby'iyi mpanuka bashimangira ko ahanini harimo uburangare bw'uyu mushoferi, kandi kuba uyu muhanda Karuruma Gatsata uyu mwaro wose hagaragaramo kamera imwe ya polisi ye mu kijyanye n'utugabanya muvuduko akaba ari umugani. Na watinya kuvuga ko ariyo ntandaro y'impanuka za hato na hato zikunze no guhitana ubuzima bw'abaturage, dore ko mu cyumweru kimwe hapfuye abantu babiri biturutse ku mpanuka. Kubera ko na dodani irimo narihuta cyane na kugabanya umuvuduko ukarangira bagonganye n'abantu. Uko byagenze nsanze uriya muntu aryamye hariya ngo yapfuye, ariko nayo nyine impanuka yatewe n'uko wenda umushoferi yihutaga cyane. Nuko nyine wenda bakongera mu izo kamera muri uyu muhanda n'umutekano wenda bakawukaza hano, kuko ubona nyine ari ikibazo gikomeye cyane. Dodane wenda yafasha kuba wenda impanuka wenda zagerageza kuba zagabanyukamo hano muri uyu muhanda, kuko uyu muhanda urabona uratambika cyane. Urumva nta n'ikintu gishobora gutuma wenda abashoferi bagabanya umuvuduko, ariko basize mwizo dodane wenda bajya babasha kugenda gakeya nyine kugira ngo n'abandi baturage babashe kugenda neza muri uyu muhanda. Ahubwo ikibazo uyu muhanda ugaragara ko usa nk'aho moto karangira ngo ibinyabiziga byinshi harimo n'amagare byose mbona aricyo kibazo gihari, kandi byose nta kiba kigenda buhoro. Wenda ngira ngo bashatse uburyo bazashyira amadodani nabyo byafasha, kuko nta cyumweru cyashira atabonetsemo impanuka yaba iy'igare yaba iy'abanyamaguru yaba ibinyabiziga by'imodoka cyangwa za moto. Ntacyumweru cyashira utabonye impanuka uyu muhanda, cyane cyane nko ku mugoroba wenda tugira amahirwe batangiye kujya bashyiramo amatara, none ku mugoroba wari umwijima uteye ubwoba. Bamwe mu baturage ntibatinya kuvuga ko muri uyu muhanda ngo hashobora kuba harimo umuzimu w'umugore we ntandaro y'impanuka zihitana ubuzima bw'abaturage. Nta polisi ihagera hano, nta polisi ijya ihahagarara. Aha hantu umuvuduko wabo ni ibintu bizwi, n'ejo bundi hari undi wahaguye yasimbuwe ejo, umumotari nawe waguye aha ngaha. Ni ukuvuga ngo nta n'iminsi ingahe nta n'icyumweru kirashira. Urumva rero ko hano hantu hameze nk'aho hari umuzimu, hari umutekano uhagije. Hano hari umuzimu, ni ukuvuga ngo hakabaye hari umutekano uhagije kubera yuko iki ni ikibazo. Iyi mpanuka yashimangiwe n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Irere Irene, aho yagize ati: ni impanuka ya fuso RAB 1972 wa yari itwawe n'uwitwa Kwizera Robert wavaga Nyabugogo yerekeza Nyacyonga. Yagonga umumotari wari uhetse umugenzi, umugenzi yahise yitaba Imana. Witwa Nzamurambaho Lazaro
hanyuma umumotari nawe arakomereka ajyanywe siyashika umurambo wo bajyanywe Kacyiru. Ese ku cyifuzo cyo kuba abaturage basaba ko hakaba yashyirwamo dodani cyangwa se hakaba hashyirwamo amakamera ya polisi, ibi byo babitekereza iki? Umuvugizi wa polisi arakomeza. Byo bavuga yuko wenda kamera zitaraba nyinshi mu muhanda birashoboka, byose bigenda nyine biterwa n'ubushobozi uko bubonetse. Ibindi by'uko hajyamo dodane buriya twakora n'inzego zibishinzwe by'imihanda gushyiraho ibyapa n'ibimenyetso byo mu muhanda kugira ngo harebwe mu by'ukuri niba aho hantu mvuga ari afite ikibazo, uburyo byaba bikwiye ko bihari. Ubwo twakoraga iyi nkuru, uyu mumotari wari wakomerekeye muri iyi mpanuka yari yajyanywe kwa muganga ngo yitabweho n'abaganga, mu gihe uwatakarije ubuzima yari yajyanywe na polisi kugira ngo akorwe isuzumwa, ubundi abe yashyikirizwa umuryango ushyingurwe. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valence Papi. Imana imwakire mubayo kandi ikomeza abasigaye. Dukomeza n'amakuru kandi abakora mu isoko rya Mbungagari ni mu karere ka Rubavu baravuga ko ngo ubuyobozi bw'akarere bwabambuye isoko bahawe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda mu mwaka wa 2023, ni mu gihe ubuyobozi buvuga ko ngo iri soko rikomeje guteza umwanda. Mahisha Patrick arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. N'agahinda kenshi n'ibibazo byinshi dufite, turasaba kugira ngo Perezida Nyakubahwa Kagame nk'uko yatwihaye ino soko tugatera imbere, bagumye bariduhe kuko turarikeneye. Inzara iratwishe, ibibazo biratwishe, abana bacu ntibakiga mu mashuri ahenze kubera ibibazo dufite by'ubuhinzi. Mutubabarire, mutuvugire, iri soko turarikeneye kandi turaryifuza, kandi ndizera ko yuko uyu muturage icyo yifuza umuyobozi abimukorera. Twarahombye bihagije aho bigeze ubu ngubu. Turi gusaba Perezida Kagame utwizera nk'umuyobozi, twizera nk'umuyobozi udutoranyiriza ibyiza bitubesha kugira ngo batubabarire iri soko turigumane, kuko bituma abana bacu barya, bituma abana bacu biga, natwe tukagiraho imibereho myiza. Ariko ubu tuvugana, dufite amadeni ya banki yanze kutuvaho kubera ubuhinzi bwacu. Rwose turagutumye nk'umunyamakuru ugenda utugerera aho tutigerera. Samarira yuko yabuzuwe, ahubwo nayo agahinda bafite k'igihombo bamaze iminsi bahura nacyo, bavuga ko batewe n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu nyuma yuko birukanywe mu soko rya Mbugangari riherereye mu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu. Isoko bavuga ko bahawe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu mwaka w'2023. Iri soko twarihawe na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mu 2023. Atubwira yuko iri soko niyo girinka aduhaye. None twebwe nk'abaturage ba Mbugangari tubabajwe no kubona abayobozi bimura ibikorwa remezo baduhaye, none mu soko tukaba turi gucuruza nta nyungu dufite ibihombo, dufite n'amakredi ya banki, ugasanga twabuze amafaranga yo kwishyura n'amazu ya bamwe ari ku isoko kubera ikibazo kimbogamizi cyo kudacuruza. Baduhaye hano ko ariho baduhaye isambu, ko ariho tugomba guhahira abana bacu nibakiga. Babivuga mu makuru ngo Rubavu ngo abana bacu ni imbobo, bataba imbobo turakura aya mafaranga yo kurihira abana tutagicuruza. Mudufashe, mutuvuganire kuko turababaye. Aba baturage bavuga ko igihombo gituruka ku kuba isoko baremaga ryimuriwe ahitwa Karukogo akaba ari kure cyane, bituma babura abakiriya mu gihe abakongomani barihahiragamo bahisemo kwigira ahitwa Kibumba muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo, kuko ariho bahindukiwe n'ibyo bakuraga muri iri soko rya Mbugangari. Dore ko bavuga ko ubwikorezi bwo kuva muri iri soko ari ikibazo bitewe n'amafaranga menshi bacibwa, ndetse n'iyo bageze muri Kongo bagacibwa amafaranga y'umurengera. Iyo umufuka ugeze Karukogo guhagaze kuri 2500 byongera kubi babivara Karukogo babigeza kuri duwani ngo kuri 3500. Urumva ko babaye bikindi kibazo, none ngo umukongomani akagira inkingi imiri ivuga ngo agatereza 700 ngo kuva kuri duwani akagera ku Karukogo 700 no kuva 700 uravuga ati ngiyewe ndi kubona bibaye kure, kubera ko niyo ngeze no muri duwani none ngigusora ya mizigo yanjye birambenda, none ngasanga ngiye mfite igihombo kirekire kubera ko imizigo yanjye ibitunguru bivuriye Kibumba kugera Igoma ngasanga depanse yo mu Rwanda niyo Igoma ngasanga bitangana
mu Rwanda rwo ari birebire gutuka ka ruko kugera kuri duane barifuze soko bahawe na nyakuwa Perezida wa Repubulika aho bajya hose baba bafite ifoto mu ntoki nk'ikimenyetso simusiga igaragaza igihe Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabasuraga mu mwaka 2023 abahe soko n'urusyo rusya imyaka bagasanga ibi abayobozi bari gukora ari ugusuzugura umukuru w'igihugu twifuje kumenya impamvu ituma ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bw'abaturage soko bahawe na nyakuwa Perezida wa Repubulika tuhamagara kuri telefone y'igendanwa umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambogiri Defense adusubiza muri aya magambo akurikira habaye inama bajya karukogo gusa nta buri kibazo cya covid kuko iyo harebye iyo soko ko rimeze n'ahantu hadasakaye ku buryo kwemera abantu gucuriza ahantu hadasakaye mu mujyi nk'uyu nguyu wunganira na Kigali ahangaha hano umwanda noneho no guteza imbere umwanda ahubwo icyo nabasaba niba hari abafite ubushobozi barimo baza n'umushinga barivugurure barebe ko ibyo bidakunda babibwirira ibi ngibi turateganya inama hanyuma ikibazo tukibibwirire dufate umwanzuro ni mu gihe abaturage bavuga ko hari abayobozi bafite inyungu mu kubimura babakura aho bari basanzwe baremera isoko babajyana mu rindi iri soko rya mbuga ngari rirema buri munsi risanzwe rigurirwamo imboga z'amoko atandukanye harimo karoti ibitunguru itomati n'ibindi hakaba hari amakuru tugikusanya y'impamvu ubuyobozi buri kwirukanira isoko bivugwa ko hari amakosa yakozwe mu nyigo ubwo ryari rigiye kubakwa mu buryo bugezweho Trike Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda Electronics and Computer Limited. Ya mangazini mu mujyi wa Kigali azwi ibikoresho bya tekinoloji zira pirate. Kurire mudasobwa zimwe zidatetereza abazikoresha. Imprimante na photocopieuse, frigo na cuisinière bikomeye. Orange mwashinye kandi yasanze icyubahiro cyanyu gikwiye kandi kanyuzo maze yibaruka Top Furniture Market. Aha ni habasirimu bagurira za ntebe z'akataraboneka zo mu ruganiriro, izo mu biro, izo mu busitani no kuri piscine. Biguze tugutwaza tukaguha garantie y'umwaka wose kuko twizeye ubutajorwa bw'ibikoresho byacu. Orange Electronics and Computer Limited imbere y'isoko rishya rya Nyarugenge iruhande rwa Feu Rouge cyangwa se usimbukire ku Kicukiro ni ku cyapa cya mbere cya taxi uva Sonatube werekeza Rwandex wanahamagara kuri 07 783 353 395 92 Kuryama heza ukarota neza ukabadukana imbaraga zigufasha gucyura umubyizi nuko bararebye kure ugahitamo matera zifite ireme zikorwa n'uruganda rumaze kugira uburambe rubakorera matera za Relax Foam na Dada Mattress abifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali ku ruganda rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo utambitse ibumoso bw'umuhanda werekeza ku murenge wa Jabana abifuza kugura kuri detaye ni mugana acururizwa matera hirya no hino mu gihugu mubaze matera za Relax Foam na Dada Mattress barangura matera nyinshi ni ugira ikibazo kuko tubafite imodoka zibagereza matera hirya no hino mu gihugu ku bindi bisobanuro mwamagara kuri telefone 07 788 64 98 cyangwa se 07 788 42 43 muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex kuko Detrex ni antibacterial iyi sabune ya Detrex ni isabune ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba si iyo gukaraba intoki gusa kandi kuko Detrex ni isabune yo koga igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo ihendutse ite iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07 788 63 68 ibyishimo by'umuryango bituruka ku bufatanye no kurera neza umwana utambaye pampa nziza ntagira umutuzo ariko wakoresheje pampa za baby steps agubwa neza akanyamuneza kakamutaha umuryango mwiza nuwahisemo kwambika abana bawo pampa za baby steps kuko ari nziza zihariye kandi zibaho umutuzo namwe rero mwitemo neza mwitiramo abana banyu pampa za baby steps pampa za baby steps ziraboneka hirya no hino mu gihugu ibindi bisobanuro mwabariza kuri adresse mubona kuri kazanyo baby steps baby's memory
Ese ujya wibuka kukusa ari cyo cyubahiro cyawe. Wisigara mu maganya kuko Miyadi gufitiye ibisubizo byose ku bibazo by'umusatsi wawe. Tubafitiye Miyadi Moisturizing Relaxer ikoze muri olive oil hamwe n'igikakarubamba. Ituma umusatsi wawe worohera ikaburinda gupfuka mu gihe ushyizemo produit. Hari Miyadi Brow-out Relaxer ituma umusatsi wawe wizinga ndetse ukarushaho gushashagirana. Nitwa kwibagirwa Miyadi Cream Leave-in Treatment ikagira umwihariko mu moko agera kuri 18 y'amavuta asiga umusatsi wawe ugira ireme kandi worohera buri wese kusokoza. Uyu ni umusatsi udaci ibisokozo. Products za Miyadi zaba shampoo, treatment, pomade ndetse na jeri zose zikorwa mu bimera gakondo, ibyo bigatuma umusatsi wawe ugaragara neza buri munsi. Dukomeza n'amakuru twabateguriye. Abaturage bo mu karere ka Nyamasheke bangirijwe ibikorwa byabo n'icyahoze ari wasaho ngubu cyabayirege, baratabaza nyuma yaho ngo babari ibyabo bangijwe none ngo bagasezeranwa ingurane, ariko bakaba barategereje amaso akaba yaraheze. Imukirero w'ubuyobozi bwa rege ishami rya Nyamasheke bwo buvuga ko hari abatanze ibyangombwa bituzuye impamvu batigeze babona amafaranga yabo. Kimana Ernest arakomeza ari inkuru ku buryo burambuye. Aba baturage bavuga ko icyahoze ari wasubu cyabayirege ubwo cyazaga gutanga umuriro w'amashanyarazi cyangije ibyabo barabibarura, bababwira amafaranga bazishyurwa ndetse banategekwa no gufunguza konti mu banki atandukanye bizizwa ko bazishyurwa. Ariko ubu imyaka 10 irashize barategereje ngo amaso yaheze mu kirere, bakaba basaba ko bahabwa ingurane nk'uko bayisezeranyijwe kuko igihe kimaze kuba kirekire kandi ibikorwa byabo byangijwe ngo niho bakoraga ibibatunga. Iwasa yarangije batutara imitungo batugenera amafaranga turayasinyira none imyaka ibaye 10. Noneho batubarira amafaranga turayasinyira, umubare w'amafaranga urazwi, dufunguza konti. Izo konti zambaye ubusa twategereje amafaranga twarayaje, banyangirije isina, ikahwa. Njyewe narahizemo amashaza, ibishyimbo, amateke, ibintu byose, imyaka yose pe irimo yandura, bavuga ngo nakutihangane ngo badatanga badatwishyura. Twagiye ku murenge kabiri kose mu by'ukuri bavuga ngo bazaza ntibaze, turategereza ntibaze. Twebwe turi gusaba ibishyimbo byacu baranduye babiturike, baduhe amafaranga y'imyaka yacu baranduye, nicyo kintu twaje kubaza nta kindi tubaza. Icyo twari twashoye ni imbuto twari twasizemo, turahinga dushyiramo amateke, dushyiramo amasaka, dushyiramo ibigori, dushyiramo ibintu byose n'ibiti bya avoka n'amaveregeri ya leta yari yampaye, ibyo byose nabisizemo. Icyo nsaba ni uko basubiza utwo twaka twanjye dukantungane. Umuyobozi wa rege mu karere ka Nyamasheke Gasigwa Randy Fred avuga ko icyatumye batishyurwa ari uko bamwe batari bujuje ibyangombwa. Aha ni ku murongo wa telefoni. Komaye nk'urutonde rwabo ntabwo nizi ibyo ngibyo rwose, kuko urumva ibyo ngibyo imyaka 8-9 ntabwo namenye ngo ni bande. Tamo n'amadosiye atuzuye, aba bafite benshi amadosiye atuzuye bitarigeze bikosorwa, wenda bakatumiza abantu bakabura ntibaze no gukosoza amadosiye yabo. Konti itandukanye n'indangamuntu, izina ryanditseho ritandukanye n'indangamuntu yatanze. Iyo haburamo ikintu, nawe urabizi muri finansi, iyo haburamo ikintu kimwe ntabwo bishobora kuba porosesiti, ubwo rero bakabasha bakababura abo bantu. Hari n'abo dusanga barishyu, hari abantu bibaruje bwa kabiri. Abasaba ingurane by'abo byangijwe nabo mu mirenge ya Ruharambuga, Kagano, Kanjongo ndetse n'Amahembe. Mu bihe binyuranye hirya no hino mu gihugu hakomeje kumvikana abaturage bagaragaza ikibazo cyo kudahabwa ingurane ikwiye ahagiye kubaka ibikorwa remezo cyangwa ikorwa ry'imihanda ryagize ingaruka mu mitungo yabo. Nyamara itegeko rigena uburyo bwo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange ryo muri 2015 riteganya ko umuturage ugiye kwimurwa cyangwa umutungo ugiye kunyuzwamo ibikorwa by'inyungu rusange agomba kubanza guhabwa ingurane ikwiye. Akimana Ernest, BTN TV mu karere ka Nyamasheke. Ni Akimana Ernest nyuma y'igikorwa cyateguye cyo kujyana abana ku kibuga cy'indege cya Kigali Kanombe kugira ngo bagire bimwe basobanukirwa bijyanye n'indege, kuri aba bana baravuga ko hari byinshi bungukiye muri uru rugendo. Tariki ya kabiri, iya gatatu ndetse n'iya gatanu mata 2022 nibwo kompanyi yitwa Children Aka Limited ku bufatanye na Rwandeya bakoze urugendo shuri rwari rugamije gusobanura ndetse no kumara amatsiko abana bitabiriye urwo rugendo shuri ibijyanye n'imikorere y'indege, dore ko bari bafite amatsiko menshi. Nyuma y'uko abana bakoze uru rugendo shuri ku kibuga cy'indege cya Kigali Kanombe bavuga ko bungutse byinshi kandi ko amatsiko bari bafite yashize, banaboneraho gushimira Rwandeya yabafashije muri iki gikorwa kuko yabasobanuriye byinshi batari bazi ku bijyanye n'imikorere y'indege. Nitwa Wolf Rajosha, mfite
mfite imyaka 10 ntekereza ko indege nabonaga ari ingana nk'imodoka ariko gunyo nayibonaga nabonaga ari ndende cyane kabona nagira mu imbere nkasanga ayifite intebe nyinshi cyane ikintu cyanangaje ni uko nabonyemo ibintu byose nabonyemo toilette igikoni naho batwarira ndenge numvaga nimba umupilote za marinoya abantu batazajya babona aho bica ako nasanze ari nini nayo nzi ko na parikingi yayo abari ntoya cyane kuko abari ntoya kuko nyibona mu kirere ari ntoya none nasanze ari nini nzi nafashe nuko none nza umupilote nzi none nibyo nzajya nkora abaye kuyitwara nzi nuko bayitwara n'ibindi byinshi nzajya niga cyo nabwo ya Rwanda ya ndabashimira cyane kuba baremeye ko tujyayo kandi ikindi nababwira ni uko batumye ibyifuzo byanjye bibimamo nkamenya n'uko indege iteye ku buryo nzaba umupilote nzamenya uko bimeze nasanze ari nini cyane nayikunze cyane nsangamo harimo isuku nababwira ko bakoze cyane kandi bakanadutwara kuri Rwandeye kujya gusura indege umuyobozi wa Children Aka Limited Mutoni Blender akaba n'umunyamakuru w'ikiganiro cy'abana kuri BTN TV ari nawe wateguye iki gikorwa nawe arashimira Rwandeye yamufashije anagira inama abandi babyeyi kureka abana babo bagakora ingendo shuri kuko bazungukiramo byinshi hanyuma ndashimira Rwandeya by'umwihariko cyane cyane ndashimira Rwandeya nka kompanyi ikorera ubwikorezi bwo mu kirere y'u Rwanda ndabashimira cyane kubwo guha agaciro abana bakumva ko aba bana koko bakwiye kubafata amaboko bakabakomeza bagakomeza inzozi zabo nshimire cyane n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye badufashije mu iki gikorwa twakoze cya Kids Study Tour cyangwa se urugendo shuri harimo Rwanda Airport Company nayo ni institution ishinzwe mu nshingano ikibuga ni Rwanda ya ariko nayo ifite aho iparika dushimire cyane na security yaho baradufashije cyane dushimire cyane n'abakozi ba Rwanda ya ndetse n'umuyobozi wa Rwanda batubaye hafi baradufasha kugira ngo ibyo twateguriye abana bashe kugerwaho twabibutsa ko iki gikorwa cyo gutembereza abana binyuze mu ngendo shuri kizakomeza kuba ndetse tembera no mu bindi bice bigize igihugu cy'u Rwanda nibishaka Jivens BTN TV i Kigali Eka makuru tuyakomereza imwe ari kuvugwa mu mikino n'amakuru twategure kandi tugakusanyirizwa na Wizimana Sylvestre Kuri uyu wa gatanu imikino ya shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda rigeze ku munsi wa 25. Ikipe ya Gasogi United yari yakiriwe n'ikipe ya AS do Kigali kuri stade ya Kigali. Uyu wari umukino wa kabiri nyuma y'umukino ubanza w'igikombe cy'amaru bari bakinnye mu cyumweru hagati. Haciyemo amasaha 72, ikipe ya Gasogi United yari yakiriwe n'ikipe ya AS do Kigali. Ku mukino watangiye ku isaha y'isaa 9, umunota wa mbere gusa ruhageje kugira ngo Hassan Jibrin abe yarambitsemo igitego cya mbere cy'ikipe ya Gasogi. Gusa iki gitego cyaje kwishyurwa na Ndekwe Felix ndetse no mu gice cya kabiri aza gutsinda igitego cya kabiri ikipe ya Gasogi United ibitsinzwe n'ikipe ya AS do Kigali ibitego bibiri kuri kimwe ububaye n'umukino wa kabiri wikurikiranya Kasambongo Andre atsinda gusa ariko ikipe atsinda n'imwe kuko ari gutsinda ikipe ya Gasogi yatsinze mu gikombe cy'amahoro ndetse yanayitsinze muri shampiyona. Nyuma y'uyu mukino Mbarushimana Shaban aratubwira imbogamizi z'ibyabayeho muri uyu mukino kugira ngo bawutakaze. Ni match nabwo yari match yoroshye nkuko babibonye ariko cyo navuga ni ikintu cyagaragaye cyane imvune nyinshi muri ekipe yacu. Abakinnyi bagera kuri batanu bavunitse bose cyarimwe so bisa nkaho ubona ko byatugoye. Kandi kindi navuga ngo urebye nk'uruhande rw'uri kote goshe yacu bona ko twafashe mu stopper tumushira kuri gatatu uvuze ngo ntago dufite this choice nimwe ari bugingo afite carton rouge ari ndabarasukira muri uwo mwanya nawe afite imvune so byasaba kugira ngo umuntu agende ajye ahengamisha kugira ngo turebe ko byakunda Kasambungu Andre mu magambo make yuje ibyishimo byinshi
ngo uburyo nibwo yatsinze mu mukino. Asege ni ekipe nziza, ndashimira Imana ko twashoboye gutsinda uno munsi. Ni ekipe defenda neza. Kenshi byo usanga iri aggressive muri uyu mukino yayo. Ntabwo byoroshye kugira ngo urebye n'uburyo bakinaga cyangwa badusize igitego cya mbere n'uburyo ubona ko babiteguye kugira ngo bashobore gukina neza cyangwa kwitwara neza mu mukino. Rero ni ngombwa ko tukomeza gukora cyane kugira ngo tutabifata nk'ibisanzwe. Naho kuri uyu wa gatandatu, ikipe ya Rayon Sport yari yakiriwe n'ikipe ya Polisi kuri Stade Regional Nyamirambo. Uyu mukino wari umukino w'umunsi wa 25, umukino umwe rukumbi gusa wari wabereye kuri Stade Regional Nyamirambo. Ikipe ya Rayon Sport ugereranyije n'abakinnyi bari bakoresheje ku mukino wabahuzaga mu mikino y'igikombe cy'amahoro mu cyumweru hagati n'ikipe ya Bugesera, hari haruhukijwe abakinnyi bagera kuri 5. Abo bakinnyi barimo Mackenzie ntiyakinnye uyu mukino, akaza umukinnyi Iranzi Jean-Claude, Musa Esenu, Muhire Kevin, bose ntibakinnye umukino ndetse na André Leandre Onana. Iyi kipe ya Rayon Sport bidatinze ku munota wa 11, Eric Rutanga umukinnyi bari kujya mu ikipe ya Polisi yafunguye amazamu ku ruhande rwa Polisi bibaye igitego kimwe ku busa. Igice cya mbere kijya kugana ku musozo, Mayel Dinjeke w'ikipe ya Rayon Sport yazamukanye umupira ku buryo bwihuse cyane, areba mu rubuga rw'amaye na Prince Rudasingwa, maze afasha ikipe ya Rayon Sport kwishyura icyo gitego cyari cyatsinzwe na Eric Rutanga. Ku munota wa 69, ikipe ya Polisi FC umukinnyi wayo Marite Fabrice yaje kubona ikarita y'umutuku, gusa umukino uza kurangira ikipe ya Rayon Sport inganyije n'ikipe ya Polisi igitego kimwe kuri kimwe. Mu yindi mikino, ikipe ya Gicumbi yatsinzwe n'ikipe ya Etincelles ibitego 3-1, ikipe ya Marine yanganyije na Musanze ubusa ku busa, ikipe ya Mukura yanganyije igitego kimwe kuri kimwe n'ikipe ya Gorilla. Gusa nyuma y'uyu mukino, umutoza wa Mukura Tony Hernandez n'umwungiriza we bahise basezera ku bakinnyi ndetse banababwira ko batari buze gukomezanya nabo mu gihe umusaruro ukomeje kubi yanga. Ku munsi w'ejo hategerejwe umukino uzahuza ikipe ya APR FC izabikina n'ikipe ya Etoile du Rest umukino uzabera kuri Stade Regional Nyamirambo, mu gihe ikipe ya Kivu Sport ariyo kipe izafunguye umunsi wa 25 wa shampiyona yakiriwe n'ikipe ya Rutsiro mu karere ka Rubavu. Mu gihugu cy'Ubwongereza, ikipe ya Liverpool yatsinze ikipe ya Newcastle igitego kimwe ku busa. Ni nako kandi mu gihugu cya Espagne, nyuma y'uko ikipe ya Real Madrid itsinze ikipe ya Espanyol ibitego 4 ku busa, byese bitumiye ikipe itwara igikombe cya shampiyona cy'uyu mwaka. Real Madrid nyuma yo kugira umwaka mwiza, nyuma yo kuyobora urutonde rwa shampiyona journée nyinshi zitandukanye, iyi kipe igukanye igikombe cya shampiyona uyu munsi nyuma yo gutsinda ikipe ya Espanyol ibitego 4 ku busa. Reka amakuru yacu y'imikino tuyasoreze kuri iyi nkuru y'akababaro, nyuma y'uko yari amaze iminsi igera kuri 2 abitswe mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye bakaza gusanga yari muzima. Agent w'abakinnyi batandukanye barimo Zlatan Ibrahimovic, Paul Rabire Pogba, Erling Brotihan ndetse na Mario Balotelli, uyu mugabo yitabye Imana. Minora Iyora, umugabo w'imyaka 54, nyuma y'uko yari amaze iminsi igera kuri 2 yose abitswe bakaza gusanga yari muzima, uyu mugabo mu bitaro bya San Rafael, umuryango we mu kanya gato gatamutse umaze kwemeza yuko yitabye Imana. Imana imwakire mu bayo. Nje kukumenyesha imikino ikintu ugatsindira cash, bye bye ubukene, ndi gukira na Gorilla Games, ubu nzeze life ya kero na mama wanjye ndamugurira Benz, ndi gukira na Gorilla Games, bye ingagari na Gorilla Games, gukira na Gorilla Games, bye ingagari na Gorilla Games. Kuri iyi mikino ni nasoje amakuru twe twabateguriye kuri uyu munsi, n'amakuru tubashimiye ko mwabashije kuba mukurikirana by'umwihariko, kandi ndashimira abagenzi banjye bamfashije kugira ngo ayo makuru tubashe kuyibagezaho, ndetse n'uburyo twabanye muri cyumweru cyose dusoje. Ku munsi w'ejo ku isaha ya 3 z'umugoroba, n'amakuru yaranze icyumweru, mugiye ku isaha ya 6 hari ibivugwa mu cyumweru nabyo biza bisesengura zimwe mu nkuru tuba twaragiye tugarukaho. Mukomeze munogerwe n'ibiganiro Bitin TV ikomeje kubategurira, yakoze pasi twa kimwe ku buhanga bw'ibyuma, njye nitwa Karera Kayura, Imana y'i Rwanda ikomeze ibane namwe, mugire weekend nziza ndetse n'intangiriro z'ukwezi kwa gatanu kwiza.